hari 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 bakunzi ba Mr joy joyinda TV nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu nta wundi uba ugiye kubagezaho aya makuru ni joy joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihindukaho amakuru tugiye kubagezaho ni ayo muri congo ku bw'umutekano wabo mukeya ndetse muri teretwari y'amashyisi bikaba bivugwa ko abaturage baho ndetse n'abadamu baho umwe muri bo bakaba yabashije gufatwa akicwa n'umutwe we wa wazirendo kandi uwo mugore akaba yari atwite bakaba bamwishe ubw'agashinyaguro bikavugwa ko ibi bintu bimaze kurenga urugero nkuko rero dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu wowe ureba iyi videwo nimba uyirebye ujye wibuka gukanda sabone cyangwa se sabusikarayibu utibagiwe no gukanda akazogera kugira ngo duhorane gatanu kuri gatanu amakuru yandi tugiye kubagezaho nuko joe Biden ubwo yemereraga inkunga perezida kisekedi n'uko yaje guhagarikwa bitewe n'uko ngo ibi byose nyirabayazana ari perezida kisekedi ko akomeje kuzana urwango mu baturage ahubwo akomeje kuzambaguza isi yose anabeshyera n'amahanga yose ngo niyari ari gufasha em makumyabiri ayandi makuru yihutirwa ni uko umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ukenewe cyane mu baturage kimwe nk'uko abaturage bakomeje kwandika ibaruwa basaba uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ko waza ukabacungira umutekano kuko igisirikare cya faride se ko nta kintu kigeze kibamarira ahubwo ari ukubasahura gusa ndetse bagakorana n'imitwe yitwaje intwaro ohereye nko kuri za wazirendo za nyatura ndetse na adf utibagiwe na fdr ahasigaye ubundi zikabahokamo bikaba ngombwa ko bamwe na bamwe banicwa uyu umutwe wa twigwanaho waje gushingwa bitewe n'uko aba baturage bari babajambije ndetse n'izi nyishyamba noneho baza guhitamo baza baza guhitamo ko bakwishingira umutwe wa twigwanaho uyu mutwe ukaba n'urubyiruko rukiri rutoya rufite hafi imyaka guturuka kuri makumyabiri ukageza ku myaka cumi n'umunani utarengeje ku kumiya myaka kumiya birni ne tatto nano ni ayandi makuru yihutirwa ni uko iki gihugu cya Kinshaza perezida kisekedi akomeje gusesagura imitungo ngo agiye kwishakamo intwaro zo kurimbagura umutwe wa emu makumyabiri na gatatu amakuru atugezeho yihutirwa ni uko emu makumyabiri na gatatu icakiranye n'umutwe wa wazirendo ahasigaye ubundi bagakubitana ubudatitsa ndetse hakaba hamaze kugwamo izi ingabo za bazirendo zigera mu ngabo umunani emu makumyabiri na gatatu ikomeje guhigura ya mihigo yahize kimwe nk'uko itangiye gukora neza uduce tumwe na tumwe ikaba twifitiye icyizere ko ishobora kuzadufata bitewe n'uburyo iri gukora neza muri ino minsi ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko muri ino minsi umutwe wa emu makumyabiri na gatatu urimo uvugwa cyane birenze urugero bakaba bavuga ko uyu mutwe uri gukora neza bishimishije ndetse bakavuga ko ushobora kuzafata uduce tumwe na tumwe ndetse ngo umunsi izadufata ko utazongera kudusubiza ayandi makuru atugezeho ni uko

ari mu gihugu cya turukiya iki gihugu kikaba kiyoborwa na eburudogani ndetse akaba yamwemereye inkunga yo kuzamufasha kugwanya uyu mutwe wa m makumyabiri na gatatu kandi nk'uko dusanzwe tubizi muzi ko iki gihugu cya turukiya kibitseho intwaro zikomeye cyane ndetse zikaba zabasha gukupita ibisasu biturutse mu birometero hafi bitanu rero nk'uko bisanzwe uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu bitewe n'imyanzuro bari kugenda bawufatira nawe ni uri gutuza ndetse uri gukora ubudatitsa ugashyiramo izindi ingabo kimwe nk'uko ngo ziri gutozwa bimwe bihambaye kandi bikavugwa ko uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ukomeje gukataza mu mikorere ndetse ukanavuga ko ugiye gufata kibo y'amajyaruguru n'iy'amajyepfo si nk'ukuntu abaturage baho batangiye kujya bishima bitewe n'uyu mutwe utangiye kugenda ukora neza bitewe n'uko ngo ugisanzwe ukora amakuru tugiye kubagezaho yandi ni uko uyu mutwe wa fdr ntazanyatura na za ha reditabara ubu zaraje kwemezwa ko byanze bikunze zigomba kwirukanwa ku butaka bwa kongo bifashijwemo n'igihugu cy'u rwanda ndetse utibagiwe n'igihugu cya uganda ahasigaye ubundi iyi mitwe yose bakayirandura ikareba aho ijya guhungira ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko perezida giseke akomeje gukataza mu kuzana umutekano mukeya mu gihugu cye kimwe nk'uko igisirikare cya faridese nubwo ari cyinshi nta kintu kirimo gikora ahubwo kirimo gifashishwa n'ingabo zimwe na zimwe zo hanze uhereye no kuri izi nshacuro utibagiwe n'umutwe wa efudereri ari nayo mpamvu iki gihugu nta mutekano gitekano gifite ubungubu kuri izi saha ni uko amakuru atugezeho jenoside mu gihugu cya Congo igiye kwerura bitewe n'uko ngo ibikoresho byamaze kugwira ndetse uyu mutwe bakaba bagiye kuhirika ariko na mu magambo waje gutangaza ndetse n'umuvugizi wayo wa emu makumyabiri na gatatu welingoma yaje gutangaza amakuru ko byanze bikunze ibyo bigira byose ngo bazahabone hangana kandi bakagwana nabo buri saha n'umunota kandi bakazagira icyo bakora ngo nibagire ngo ni nk'ubwa ubwa mbere babirukankanye bakabasigira uduce tumwe na tumwe bari barafashe bategereje ko bubahiriza amasezerano amwe n'amwe bari baragiranye y'umutekano hanyuma bamara kubibona bagashyira agati mu menyo ahasigaye ubundi nibagire icyo bakora kugezana n'iyzi saha perezida kisekedi akaba yarabajyanye sinye bikaba bivugwa ko ngo bigomba kuzahinduka ubu ngubu duke tumwe na tumwe izongera gufata twita kuturekura habe na gato ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko igihugu cya congo muri santarari ya kincaza ubu hakomeje kuba imyigaragambyo ikomeye cyane udasize na kicanga aka gace kakaba karafashwe n'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ariko bakaba bavuga ko byanze bikunze ngo ingabo za faridese zigashaka byihuse rero amakuru kimwe nk'uko dusanzwe tuyabagezaho nta wundi wabagezagaho amakuru ni misita joyinda kimwe nk'uko nta kiyagihindurwa kuri misita joyinda tivi mwe bw'icyo musabwa ni ugukora sabone sheya komenti ahasigaye tukagendana gatanu kuri gatanu rero reka amakuru yacu tuyasoreze hano turaza gusubira kimwe nk'uko tugiye kubagezaho ayandi muri aya masaha Mr. Joy the Bible.